Twongeye kubaha ikaze muri Action College. Nk'uko mubizi, nk'uko bisanzwe, amazina yanjye nitwa Masengesho Alex, nkaba ndi umwarimu wigisha igikoni muri Action College. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umunyeshuri wanjye, nakira umunyeshuri nigishije uvuye muri stage, namuha ikaze akatwibwira, akatubwira uko stage yayibonye, se amasomo yabonye muri Action College byagenze gute. Reka mwakire atwibwirire byinshi ku byo yabonye twamwigishije muri Action n'ibyo n'uburyo yabyapuritse muri stage. Reka tumwakire atwibwire, then atubwire n'uko byari bimeze muri stage. Murakoze, amazina ni Irakoze Grene, nshoje muri Action College, mvuye muri stage, nibwo nkisoza stage. Action College amasomo yampaye nageze muri stage nsanga ntabwo atandukanye cyane n'ibyo mpasanze. Naragiye rero ndapurika, nkora ibyo nkuye muri Action, mbikora neza, hanyuma mbishoje babona amanota nyakwiriye barayampa. Uyu munsi rero narinje kubabwira ngo Action irigisha, niho hantu honyine mwakura ubumenyi, kuko amasomo yaho nta hantu aba atandukaniye n'ibintu twebwe dukeneye cyangwa n'uko dukenewe ku isoko ry'umurimo. Narahageze rero ibintu byose bigenda neza, ubu ndashoje. Murakoze, teacher. Okay, none se Grene, according y'ibyo twaguhaye muri Action College, ubumenyi twaguhaye, ni gute ugiye kubihuza no hanze ku isoko ry'umurimo bisanzwe? Watubwira muri make uko just uko ubona ugiye kubikoresha kugira ngo bizakugire akamaro, ube wagera ku nzozi zawe? Yenda si wanatubwira n'inzozi wari ufite, icyo wifuzaga yenda ukatubwira se bizagufasha iki kuba za nzozi zawe zaba achieved? Murakoze. Amasomo nkuye cyangwa ubumenyi nkuye muri Action ndi tayari kubukoresha hano hanze, kubera ko ikintu nakuze nshaka cyangwa icyo nari nkeneye kugeraho, Action yamfashije kukigeraho. Byari bigoye ko hari ahandi nakura ubumenyi, kuko nari nagerageje, hanyuma ngeze muri Action bampa ubumenyi, muramfasha. Ubu ngubu ibyo mpakuye cyangwa ubumenyi mpakuye hano hanze ku isoko ry'umurimo birakenewe, kubera yuko uko biri kose mfite ibimenyetso ko bikenewe. Ndashoje rero kandi ndi ku kazi, natangiye n'akazi, ibintu bimeze neza, bivuze ngo byose ndabikesha Action College. Ni iki wabwira umunyeshuri wifuza kuza kwiga muri Action College? Nta kindi nabwira abanyeshuri cyangwa ababyeyi muri rusange, nababwira ngo ababyeyi twabashishikariza kuzana abanyeshuri banyu cyangwa abana banyu muri Action, niho honyine mwakura ubumenyi ku rwego rushimishije, abana banyu bakabona ubumenyi mukeneye ko babona, kandi nzi neza yuko muzabyishimira. Murakoze. Ya, urakoze cyane. Ni umunyeshuri wanjye rero nigishije, twari turi kumwe, ubwo namwe murabyumva. Ni karibu muri Action College, muze twige guteka. Umwuga ni uguteka, ibindi byose ni amahirwe. Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umusirimu, gana Action.